Inkuru yabaye kimomo, inkuru yabaye akasamutwe, Niyo Bosco agize gutya akusanya abakunzi be, abafana be ndetse n'abo bahorana umunsi ku wundi, afata umwanzuro ukomeye cyane bikora umugabo agasiba undi. Uyu mujama Niyo Bosco kuri uyu munsi tariki 17 nibwo uyu mugabo mu saha isaga saa 3 z'ijoro nibwo yagize gutya akusanya inshuti ze zose yemera guterera ivi umukunzi we. Abantu benshi cyane bakomeje kuvuga uyu Niyo Bosco bavuga uti se ko ahantu yari ari ko ari ibyamamare gusa, nanjye ndabasubiza mbabwira uti ni ibisanzwe. Niyo Bosco usibye kuba afite ubumuga bwo kutabona ni umuhanga uri ku rwego rwo hejuru mu bintu bijyanye n'imiririmbire, gucuranga, kwandika indirimbo ndetse no kuzishakira amajwi. Uyu Niyo Bosco niyo mpamvu wabonye aha ngaha hari abamanaja bagiye batandukanye, nko twavuga ni nka Giti Junior ndetse na Emu Irene bagaragayemo cyane, ariko hari n'abandi benshi cyane kuko uyu Niyo Bosco ni umwe mu bahanzi hano mu gihugu uhura n'abahanzi bagiye batandukanye, indirimbo nyinshi cyane zabaye hit, harimo iz'aba Chriss Eazy, harimo iya Run Up imaze iminsi ndetse n'izindi ndirimbo uzi zabaye hit. Uyu mugabo niwe uzandika, Niyo Bosco niwe uzishakira ama idea indirimbo za Vestine zose. Uyu mugabo yabaye iciro ry'imigani, yabaye kimomo, uyu mugabo usibye na n'ibyo ni umugabo wakunzwe cyane bitewe n'indirimbo yakoze nyinshi cyane zigiye zitandukanye kandi nziza cyane. Niba ukunda Niyo Bosco nawe ku rwego tumukundaho cyangwa se niba wemera ko Niyo Bosco ari umuhanga mu bintu byose akora, see the guy, see the guy, see the guy, see the outfit, see the boy. Uyu mujama hari icyo wamushinja? Niba ukunda Niyo Bosco cyangwa se niba ukunda ibintu dukora, ndagusaba gukanda subscribe, ariko banza urebe icyo bita ifoto bro, nta foto nta cyabaye. Young Dr. Range.